Muraho neza ndabasuje cyane bakunzi bamenya social entertainment. Ewana ndababwira ngo mukore subscribe, mukore share ndetse munadufollowinga kuri TikTok yacu yitwa Menya Social TV. Rero aka kanya nkuko mubireba cameraman yasa nkwerekeza hano gutya akerekana kiriya kirwa ku kamarari. Turi muri rya rukundo, turi ku bukwe bw'umuvandimwe Aswarusi. Umuvandimwe Aswarusi, cameraman wagara kamera kuri kino cyamamare turi kumwe n'icyamamare rero ewana mu kubyina niwe wa mbere mu makwe. Tangira utwibwira. Nitwa Theben Olivier. Bashira hano nari. Nitwa Theben Olivier. Bazi ku izina rya Safari cyane kuri Theben. Menya social entertainment urayizi? Menya social entertainment ndayizi cyane kuri TikTok ndetse no kuri YouTube channel yiwe yitwa Menya social entertainment. Okay, abantu barakuzi cyane, rebe cameraman, abantu barakuzi cyane nk'umuntu w'umubyinnyi. Yego. Biriya bintu bikora gute ubyumvamo gute? Biya nibyo bintu niyumva mu maraso buryo iyo ntabikoze mu buzima bwanjye butari kugenda neza. Sa nkukora karape nyine kabyemeza. Wow. Akanira tubeyita gute? Bayita zo twab. Okay, muri gospel hari nk'akantu uzi kubyina nakajya n'indirimbo ya gospel. Indirimbo zo guhimbaza no kurema Imana. Wenda nagerageza. Sa nk'ubiko none nta ndirimbo dushizemo. Wow, ugira ikintu ubwira abakuzi bamenya social entertainment? Icyo nabwira abakuzi bamenya social entertainment yuko akenshi bajya bamufollowinga cyane kuri TikTok, kuri YouTube channel yiwe, kuko akenshi icyatumye nkunda gukurikirana ikiganiro bene nk'icyo cyane nuko kibamwe amagambo y'ubwenge, nama nziza, nama nzugu wenda z'umunsi, kurya nyine bituma ubuzima bwa burushaho kugenda neza.